Yo. Okay. Agafilimi kacu kugatangiye barakwereka ruwazaga umugororwa araza abona bano bararangaye ahita yinjira muri iyi firigo bari kugira gute bari gufunika neza arangije arakinga urave kubiye imyaka bano bakomeza gufunika firigo batazi ko hinjiyemo umuntu rero sasa ako kanya hari umufande wazaga ngabo rero afande Steve wacu nawe yarahageze kwitegereza hakurya yabuze umuntu wana yaramucanze aragaruka ngabo rero abaza bano nta muntu banyuzeho yiruka masha reka nawe tubonye rwose nawe tubonye ngabo rero sasa fande wacu afatiraho nguriya bano nabo bakomeza gufunika firigo batazi ko muri firigo ndani harimo umuntu winjiyemo kabisa ngabo uwitwa Rudomoro ndetse na Riri wacu ngabo rero sasa ukurikira unareba akantu ku kandi ntihagira akagucika nyaboneka afande wacu we yakomeza agira gute ashakisha umuginga umutorotse ngabo rero azahengeza ku bipangu by'abandi rero afande wacu biramucanga arakomeza wana ukurikira unarebe nyaboneka ari nako nkubwira ngo nimba uri mushyashya kuri iyi channel wibuke gukora subscribe kuko ari ingenzi cyane afande rero byaramucanze harongera arahindukira akora icyo bita tana bawuti wana afande wacu aragaruka aza macinga ingende yo niyo nubwo rwose bitari kumukundira neza agahindukira ntabyumva neza gusa afande wacu yarakomeje wana nguwo ageze kuri abangaba ati nyamuneka ubu koko nta muntu mwamboneye uri kwirukanka kweri ati reka nawe twabunye fondi ngabo baramushwishkurije kandi koko ntawe babonye cyaje gita kitsimba muri iyi firigo nta numwe urabutswe ngabo rero afande biramucanga ahita akomeza urugendo rwe ntari yaje yikomereza gahunda ze rero sasa urave kubi imyaka afande yarakarenze muri ubwo buryo wana ageze hanacapaho kamugu ngabo wana ibingibi byo ku rundi ruhande byateruye ya firigo iyi firigo kiremereye kurusha uko twabikekagara umbi kubiremera hihishemo umuntu nta na kimwe bizi ngabo rero iyi firigo rero barayizanye hano bayegereza butu y'imodoka ngabo wana bayegereza butu y'imodoka atari mwa gikomando ngabo rero sasa bafunguye butu y'imodoka muri ubwo buryo rero sasa noneho rero sasa nyemerera tuyishyiremo ndani kumva uko bajya gushyira amafirigo muri ubwo buryo ni nako bakwereka afande ku rundi ruhande aracyamacinga rwose ntabyumva neza wana ku rundi ruhande bano bo firigo bagize gute bayikubise mu modoka muri butu yayo kabisa ngabo rero sasa wana kumbi firigo bari gushyira muri butu y'imodoka mwibuke neza ko hitsimbyemo umuntu bose nta na kimwe bazi ntago bazi ko harimo umuntu rero sasa wana ku rundi ruhande afande wacu we yakomeje urugendo yaraje yinjira hano muri kino gipangu rero sasa araza n'umujinya mwinshi wana afande Steve wacu rero munabyibuka ko yakoze n'ikosi rya komando amezi 9 niko yambwiye ngabo rero sasa yaraje afite n'umujinya mwinshi ntabyumva neza wana ukurikira unarebe yaraje afungura hano rero uko afungura aho ngaho rero sasa ni nako bakwereka ku rundi ruhande abapakiraga iki firigo bari basoje kuyishumika neza muri butu wana nta kindi bakoze bano rero usibye kugira gute kwinjira mu makankari wana binjiye mu kankari yabo rwose tumwe mu tumodoka twiza twagezweho kera ngabo rero sasa purake yo niyo urave kubenya imyaka badatinze rero ibyacu ntibinatinda bahise bafatiraho muri ubwo buryo ngabo wana ku rundi ruhande barakwereka afande Steve we nta kindi yakoze wana yahise aregeza fasta maze aragaruka yaregeje atangira guhanagura imbunda ye siraha mubyibuke ko atari siyoraha ngabo kumbi hari uwasaga muri ubwo buryo uwitwaga Innocent hari abo yategerezaga bano baginga ko batinze sinzi abategereje
gusa ukurikira akantu ku kandi uraza gusobanukirwa byanze bikunze. Aya base wana Jamba Afande ntiyari yabonye Afande waramanza aranamusuhuza ati sawa shapeti. Ngabo rero sasa Afande hanakomeza kwikorera iki agasuku kumbunda ye. Wana ari gukora icyo bita cleaning, akoresheje icyo bita cleaning load. Ngabo rero sasa ngabo ati none se umeze gute ko mbona utari hamwe? Niko Afande yamubajije. Wana ntegereje abaginga banzaniye firigo. Ngabo kumba abaginga bamuzaniye firigo, dore ngaba bari kuza. Kumbe mwibuka iyi firigo rero niho hitsimbyemo wa muginga wacitse Afande wacu. Ngabo rero sasa aba baraje baparika iruhande rw'igipangu muri ubwo buryo, baraza bayifungira hano imodoka yo niyo rero sasa karitsiye nazo nizo. Wana ibi byavuye mu kankari rero sasa. Wana urave kubiha imyaka baraza batangira guhambura ibyo bahambura kugira ngo bajyane firigo ndani mu gipangu. Mwibuka ko kiriya gipangu rero bagenyemo firigo ari naho hitsimbyemo Afande wacu Afande Sitevu nihaba. Ngabo rero nta kindi bakoze, bafashe ya firigo bitonze barayifata muri ubwo buryo rwose, barayibangatana bayinjiza mu gipangu muri ubwo buryo rwose. Ngabo ukurikira unarebe Afande wacu wari kwihanagurira imbunda siraha yiwe. Arabo yabonye rero sasa baza barabaginga ko bajera barabaginga nta hantu babonye mu kanya. Mutebuke sha ni Kagabo Innocent yavuze. Baraje rero batereka hano iyi firigo niyo bamuzaniye, niyo yari yatumijeho ni komande yiwe. Ngabo rero sasa arabanza aritegereza iyi firigo subu irizewe sha uraduha amafaranga mbere ariko Afande. Ngabo rero Afande nta kindi yakoze rero yabaze kashi yitonze nk'abandi bafande bose nta guhubuka. Arangiza nta kindi yakoze wana anabapesa kashi zabo rwose. Ngabo rero sasa anabapesa mani zabo muri ubwo buryo. Ngabo barabara aruzuye kabisa, twigendere twebwe. Ngaho musigarane firigo yanyu. Wana firigo yo barayisize. Ngabo aba nabo batangira kwitegeza mbega agafirigo keza. Uko bareba agafirigo keza rero ni nako bano batambura bisohokera. Rudomoro wacu ndetse nande nariri wacu. Ukurikira unarebe rero sasa ntukikwe. Ngabo rero bano batangira gutabura iki firigo bareba ukiteye. Iyi firigo ni oji byahataye uratomboye, bisaba cyane tuzaye dushyiramo utubyeri dukonjeshe. Ngabo umva Afande cyahise atekerezaho gatwa we ni ibyeri zise ziza mbere. Ngabo rero sasa batangiye gufunukura firigo rero bayishimiye cyane, babonye ko ari oji. Ngabo abangaba batangiye kugira gufunukura rero sasa igice bari gufunukura basatiramo rero. Mwibuke ko ariho hahandi wa mugororwa wacu yitsimbye. Ukurikira unarebe rero sasa wana aba bafunguye neza rero sasa babonye wa mugororwa ariho yari yitsimbye. Uwitwa Gakwerere Afande wacu yarakibonye. Niko sha wari wancitse naso ni koko niko kigiye kwiruka nka Afande wacu yaragifashe rero sasa. Ishizo ni nyinshi sana wa muginga wowe urancika nasonisha ugakora ikosa rwose ugacika njyewe Afande w'igihugu sha. Ubwo urumva ukuntu wancishije amazi nta soni. Afande wacu rero yafashe umuginga wari wamucitse muri ubwo buryo. Gakwerere wacu baramudatse vibaya sana, batangira kumukubita imiripuro rero sasa ajya hasi icyo atangira kuzirya ngo uzaze urebe. Haguruka sha wa muginga we. Nta kindi rero bamukoreye uyu muginga tumujyane sha. Baramubangatanye baramujyana muri ndabyemeye. Wana barafunguye muri ubwo buryo baramwinjiza sana kandi nabi cyane. Ngabo batangiye kumuhomagura rero ari naka gafilimi kacu kagera ku musozo wako. Wana abo twabanye rero reka mbabwire ngo Imana ibandebira cyoroshye cyane. Ibandebira cyoroshye ndabakunda cyane cyane. Bye bye.